bakuvuga ngo bajye kudufunga ngo niba dufunga ngo namuruzaza kudukuramo umuyobozi na majoro wanone ukunga ngo ufite amafaranga ngo nagushaka kuma amafaranga niba bayakoreje wayayohereje kuri telefone nubundi umva registere kutubwa ngo badushire tujye ku murenge muduha yacu tujyane ku murenge badufunge niba dufite icyaha akiragase amarira agahinda ndetse n'inzara bavuga ko ari umudari ni byose ku bakozi bakorera kampani y'isuku ya Aguruni aho bavuga ko bafashe umwanzuro wo kutagira icyo bakora kuri uyu wa gatanu ngo bitewe n'uko bambuwe igihe kingana n'amezi atatu none imiryango yabo bakaba bamaze kuyisohora mu mazu ibyo bagaragaza nk'agahinda kabo bari ishyugwa ntabwo twe tuyogwana amafaranga ajye kuko dukora amanywa n'ijoro turadukora ni ukuvuga n'umuntu wese n'umupolisi maje mu muhanda yakubwira ko turara ijoro dukorera Aguruni Ikibazo cyabayeho twaraye hanze bitewe n'iki bitewe n'amafaranga none ubu ngubu twe turashaka amafaranga kugira dukore dufite amafaranga tujyane amafaranga dushyire abantu baturaje hanze tubahe amafaranga yabo tubone uko turyama mu nzu turi uko tubyuka dukora akazi none babyanze twanze gupakira kuko tumaze amezi atatu tudahembwa ntago baduhemba nkanjye njyewe ubu ngubu umugore n'umwana babasohoye bari hanze ndi kubabwira n'ukwezi kumwe basi ngende mbasha kwishyura inzu hanyuma umugore n'umwana basubire mu nzu babyanze banze kuduha amafaranga ahubwo ngo nitujya ku murenge ngo ni ikibazo kiri bukemuke none se baratujyana kudufunga kandi nta mafaranga dufite baduha amafaranga byibuze baduha ukwezi kumwe tugende twishyure hanyuma ibindi wenda bazaduha amafaranga ese kubambura kwanyu ni uko amafaranga adahari none se amafaranga adahari gute kandi abaturage bishyura n'iri soko ririshyura bafite amafaranga baduha amafaranga hanyuma dukubakorera akazi oya ni ukwanga kuduhemba rwose kuko twe turakora kuva kwa mbere icyumweru kikanira gishira ukwezi urumva tudahembwa urumva ko ni ikibazo mu ijwi ryuje agasuzuguro kenshi umwe mu bayobozi baguriye iyi kampani ya Aguruni avuga ko atashaka kugaragaza amazina ye ngo kandi nta cyabuze ngo babe babasha guhemba bano bakozi kampani ntifunga kandi hari inzira ibintu binyuramo nizo rero twababwiye ziri bunyuremo hanyuma ntibashaka no kuzumva ari nayo mpamvu twahamagaye n'ubuyobozi bw'umurenge kuko nta na kimwe kibura tuba oya saa tatu tubabwiye ngo akazi gakorwe noneho ikibazo gikemuke nyuma kuva mu gitondo ubundi habuze ikinga amezi atatu be bayahembwe nta na kimwe amazina yawe ni amazina yawe witwa si ngombwa kuyababwira abaturage kandi nabo ntabwo bajya kure y'icyifuzo cyabo bakozi ba kampani ya Aguruni bigaragara ko kwambura abakozi bayo byabaye nk'umuco kubera ko bavuga ko nabo ubwabo bishyuye oya ntabwo bikwiye twebwe twishyura amafaranga ku gihe kuko ntabwo twanduga kwishyura amafaranga tubona umwandura aha ngaha urumva ko twe ntabwo twe tuzi iki kibazo uko kimeze nimba umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu yakoreye 2025 akarara ijoro n'amanywa akora ntahemberwa igihe nacyo ni ikibazo twebwe ntabwo twe tuzi ko ibibazo bihari nibwo bwa mbere tubibonye tubibonye none aha ngaha bigaragambije ngo barashaka amafaranga yabo ntabwo twe tuzi ko aya mezi yose ashize badahembwa kuko twebwe abacuruzi bakorera aha ngaha nta muntu uba ufite ideni ry'isuku kuko no mu ngo zacu tuyatanga buri kwezi ntabwo bikwiriye ko umuntu yakoze yakwamburwa kuko agomba guhembwa mu gihe yakoze ariko hari icyo wenda umuntu yabivuga hari ukwamburwa wenda aba ngaba nyir'ubwite nyir'ukubaha amafaranga biro yabo iba njyarumva ko iba ku gisozi uyu mwanya turimo tuvugana numvise bavuga ko ngo bavuga ngo barabafunga icyo makana cyo gufunga ntabwo kirimo yaba umuyobozi w'iri soko rya Rwezamenyo riri mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge kuri mikoro za BTN TV nawe avuga ko atibaza impamvu batishyura bano bakozi ngo kandi bo ubwabo amafaranga y'umusanzu w'isuku bayatangira igihe muri byonge ndubozi w'iri soko rya Rwezamenyo nitwa Dusabe Jean Baptiste twebwe ubuyobozi bw'isoko cyangwa n'undi wese ukorana na kampani Aguruni turishyura buri kwezi ubwo twakubukaga ha aba bakozi bari bakomeje gutabaza ngo kubera yuko bari barimo gushyirwaho igisaniterwa bwoba bababwira ko ngo barajya kubafunga kandi ntawe uzabafunguza mu gihe bo bavuga ko barimo guharanira uburenganzira bwabo bwo kuba bakwishyurwa amafaranga bakorera ngo nubwo ari ntica ntikize ingana n'amafaranga 2028 mu gihe bakora amanywa nijoro
bakavuga ko bakagombye gutabarwa ku burenganzira bwabo bakaba bakwishyurwa ngo byaba na ngombwa bakirukanwa ntacyo byaba bibatwaye bakuvuga ngo bajye kudufunga ngo niba dufunga ngo namuruzaza kudukuramo n'abayobozi tugira batubungane batuvuganira baduha amafaranga yacu byibuze batwirukana hanyuma tujye gushaka kandi kazi ni yagira ubuyobozi buvuganira bano bakozi bakaba bakwishyurwa iby'iyi nkuru tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ruhura yenda gutwara umurenge se murenge ukorera ahantu ya ruhafi ya ruhurura buri butaye imvura nigo cyane nyinshi bazasanga umurenge uri muri ruhurura uzagenda za uri muri ruhurura use kwegereye ruhurura zashidukana we wadomaga tubwiye ku murenge wagiye utuvuganire uyu muhanda bawukore uturutse ku muhanda mugari wa kaburimbo werekeza ku biro by'umurenge wa Gatata ubaye ufite ikinyabiziga kugera kuri ibi biro by'umurenge ngo we wasaba serivisi ni kibazo cy'ingutu ibyo abaturage bavuga ko ngo ni imodoka zigiye gutwara imfungwa zikekwaho ibyaha runaka ngo baparika ku muhanda mugari wa kaburimbo ngo bamwe mu bafungwa bakanatoroka kandi ni imfungwa zimanutse imodoka iparika hano hasi muri ku murenge hano hasi kuri kaburimbo zikaza kuba bakaro bazimanura ruguru bakazizana na kabaro zinjiriramo eh ziranagenda ubite nose ubwo zumva zavuga n'iki gutora kandi umuhanda warapfuye ngo ni imodoka yabo yakabaye izambika kagera kuri police ariko nago igerayo ni umuhanda hari imodoka biza bigasukamo ibitaka bakahusasamo bagarisanzamo imvura yagwa ikongera ikarijyana icyo kibazo cy'uyu muhanda dufite aba baturage ntibatinya kuvuga ko ngo uyu murenge imvura ikomeje kugwa nawe ushobora kuzatwarwa n'umuvu ngo kubere yuko kudakorwa ku muhanda ndetse n'umurenge ukaba uturiye ruhurura ari kimwe mu byo babona ko uyu murenge ushobora kuba wubatse mu manegeka ufite imodoka nagwa uzamukamo imvura iyo yaguye umanuka n'amaguru n'ibyondo bimeze nabi ni umuhanda hari imodoka biza bigasukamo ibitaka bakahusasamo bagarisanzamo imvura yagwa ikongera ikarijyana icyo kibazo cy'uyu muhanda dufite rikaga nk'uzamutse ku murenge ari haruguru wasanga rigore yaracukutse ruhura yenda gutwara umurenge se umurenge ukorera ahantu ya ruhafi ya ruhurura buri butaye imvura nigo cyane nyinshi bazasanga umurenge uri muri ruhurura umurenge nawe uzagenda za uri muri ruhurura use kwegereye ruhurura zashidukana we wadomaga tubwiye ko umurenge wagiye ibi ntibihakanwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata ngo kuko nabo babibona nk'ikibazo ngo ariko hari ibyo bamenyesheje umujyi nubwo badafite icyizere cy'uko uyu muhanda ushobora kuzakorwa ikibazo cy'umuhanda ugera ku murenge kirahari koko uko biragaragara ko si uko imodoka itahagera ariko binafatanya n'ikibazo cya parking ko ari ntoya ibyo turabikora ubuvugizi ku rwego rw'umujyi kugira ngo tubashe kubakirwa umuhanda umurenge wacu w'umurenge ubereye umujyi wa Kigali kuko niyo abaturage babaye benshi baza gusaba serivisi za mariage mu gihe cyo gusezeranya hari igihe parking iba ntoya kandi n'umuhanda kuba ari icyondo ubwacyo mu gihe cy'imvura mu gihe cy'izuba wari umuhanda ugendwa ariko utameze neza ibyo rero twabikoreye ubuvugizi ku mujyi kandi umujyi nawo ukora imihanda cyangwa za ruhurura hakurikije ubushobozi ufite priority ya buri mwaka ziba zihari uyu munsi nta ntituzi ngo uzakorwa ryari ariko twebwe ubuvugizi twarabukoze kandi umujyi nawo icyo kibazo urakizi ndetse badusabye na eta y'inyubako zose zaba iz'utugari zaba iz'umurenge z'imirenge itandukanye y'umujyi wa Kigali kugira ngo hakurikijwe bije uko ibihari babashe kugenda bakemura ibyo bibazo bitandukanye hari bamwe mu baturage bavuga ko hari hakusanyijwe amafaranga ndetse yashyirwaho na komite yo gukurikirana ikorwa ry'uyu muhanda ariko byaje kuza gusa nk'ibigiye bigura intege igihe maze aha nta makuru mfite kuri icyo kintu cy'uko abaturage bakusanyije amafaranga gusa cyo tuzi ni uko uyu muhanda ukenewe abaturage barawuvuga natwe ubwacu turabibona tuhatangira serivisi rero twawukorewe ubuvugizi ariko icyo cyo guteranya ubushobozi bw'amafaranga y'abaturage
ntabwo tukize. Iki kibazo cyo kwangirika k'uyu muhanda no kudakorwa bituma bibangamira abajya gusaba serivisi ku rwego rw'ubugenzacyaha ribu ku murenge wa Gatsata ndetse no ku biro by'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata ntaga nibwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru. Ubuyobozi nabwo ntibuhweme kugaragaza ko ari cyo bugiye gukora nyamara ntigikorwe, mu gihe bamwe mu baturage banavuga ko hari amafaranga batanze nk'uruhare rwabo kugira ngo umujyi wa Kigali ubunganire ngo uyu muhanda we wabasha gushyirwamo kaburimbo ngariko imyaka ikabishije ikirenga nta kirakorwa. Ibyo basaba ko iki kibazo cyakagombye kurebanwa ubushishozi. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.